Telefone nkubwire. Mm, Nubwo ari biki? chéri wawe, uragira chéri wawe se biki? Uri kubinegekaho kandi atari. Oya, mva nkubwire ukuntu bimeze rero mwana. Jewe buri kintu mushakira tu uriya mwana, jewe ndabona mwebwe mufite abakunzi, mwa mwana maneza. Jewe ndashaka umukunzi uko byagenda kose. Ahubwo jewe mbwira Hakuzimana, urashaka ngahe kugira ngo ndangire umuchéri? Ushaka umukunzi? Eh, ngenda mushaka ubundi buriya, ariko nanjye ubundi jewe amafiriti, amakaroni, umuceri, ibirayi byose mu rugo birahari tu, ntari. Uzi ikintu cya mbere ugomberwa? Jewe Ntabwo uzi gutereta. Umva, jewe reka nkubwire, usibye no gutereta, jewe nanakwemeza n'ubwo iwanyu mwaba mufite Ubundi se indege, reka nkubaze. wahita ugaruka wihuse. Ufite smartphone? Jewe nta telefone ngira mwana, icyo kibazo. Ariko reka nkubwire ukuntu bimeze rero, urabizi se? Ndeka, ariko ubundi ngiye kushashaka icyana cyaraniye iwabo, nyizane tubane tu uko byagenda kose. Hanyuma nyiri ifite umuceri, amakaroni hariya, amasafuriya amashyashya. Ibyo man. Byose. Ibyo ni intekerezo zawe. Reka nkwereke nimba ushaka gutereta, sibyo? Jewe ubundi ntabirambiwe ibintu byo kuba mu nzu yagiye nyine. Jewe ngomba gushaka umugore nkajya wenda nkajya mugabura isosi yonyine, ariko nkaba mufite jewe mu nzu. Ubundi jewe ubu ngubu ubona imyaka yo kurwara bwaki narayirenze n'iki n'iki, nta kintu na kimwe ubu ufite kurwara. Ahubwo ikintu mbura ni vitamine imwe yonyine. Murameshe. Bakubwira noneho ugiye byonyine tu basi se wowe ufite umuchéri se basi? Umuchéri ndamufite. Ari kiriya si wa wundi nabonaga mpamvu kumwe se bundi? Uriya. Kiriya kintu Uretse uragira ngo umvuge uwe nturiya mfite nyine mwana. Nanjye rero ugomba kumushakira uko byagenda kose. Ntasira mukobwa uriya ameze nka We, reka nkwereke, uriya mukobwa nzamuha, ntugire ikibazo. We kuriya ntabwo namwemera jyewe nanjye, uriya wawe sinamwemera. Kubera iki se? Wapi man, jyewe uriya nta nubwo namwemera. Uriya wamumase jyewe namukoresha iki? Ubu umeze nk'aho afite ibondo, wagira ngo ni ibya Samusoni yabuze ibyirya. Ah, wapi. Witonde, witonde man. Reka nkubwire, wowe reka nkubwire man, aho uriya we namushimisha ubwo. Wowe reka nkubwire, dukore deal nyayo, tujye gushaka abashinzwe aha niko bakora aho uriya se. Njye ndamufite man, none se uriya uramupinze? Uriya gukanura ijisho ukabona ameze nk'umuntu utariye man. Uriya nta muntu urimo mwana. Wowe bwira wowe urabyemera se tujyane kuri tujye kubashaka? Reka nkwereke. Mm. Njye ndakurebera umukunzi, sibyo? Okay, tugende. Njyewe ahantu hari agakobwa nzi gatuye ahantu ku gipangu. Njye ndamuguhurizamo, uwo mukobwa aragukunda. Uriya washaka bari n'icyumba arananiye n'iwabo, genda mwemera. We, njye ndamugushakira, ntabwo umukobwa abura. Najyaga numva barafunga cya gikorwa kimwe ngo cyararaga ahandi, wowe uzakishaka ikindi kugitunga kiriya nakimenya ugasima gukaranga. Ubundi waretse nkagwa mushiki wanjye akaba ariwe utwara n'ubundi, ko yabuze umugabo. Mushiki wawe tugiye namwemera ku mushiki nk'inguge itorotse ishyamba, ugenda ukagenda ngo arimo araza umeze nk'icupa rya gaze. Uriya niwe urimo araratira. Ese usigaye umugurisha cyangwa uri umukomisiyoneri we?